gukora mu maduka umuceri ifu y'ubugari izwi nka kawunga amavuta isabune n'isukari biri mu bintu abaturage bari kuvuga ko byazamutse cyane abambere bafite iki kibazo n'abaguzi umuceri cyereke kugura igihumbi mbere cyaguraga amafaranga 700 niyo yabaga ari meshi inyanya intoryi n'ibitunguru birahenze byose n'umuceri umuceri urahenze n'amasho ibintu byazamutse kuva imipaka ya Uganda n'u Rwanda babifunga n'u Burundi na he niho byatangiye bizamuka isukari yaguraga 350 kiri hagiye cyangwa 700 ubu igeze ku 1200 umuceri waguraga 550 uyu munsi uri kugura inoti y'igihumbi ndavuga uwo mu Rwanda hano twiyereza muri Bugarama ntabwo ari uva hanze wo ni icyabiri n'icyangahe no tukibaza ko nkatwe tubona yenda ibyo bintu biraza bikinjira muri za majerwa zacu ariko wagera nko muri Congo ugasanga niho bihendutse kurusha mu Rwanda kandi biba byanyuze iwacu noneho tukibaza se ni imisoro myinshi n'abacuruzi babicuruza bibisamba baba bashaka kwiba abaturage bamwe bakavuga ni covid ariko nambira covid ntibyari bihenze cyane ariko kuva mu kwezi kwa 12 kugera muri uku kwezi byarahenze cyane abacuruzi nabo bararangura bahenzwe none ngo n'abakiriya bariheje ibiri gutuma bacuruza bahenzwe ibintu byose byarazamutse ndetse n'imbogeri zarabuze turajya kurangura tukabura icyo turangura twacuruza tukabura amafaranga y'ibyo twaranguje tuvuge nimba haranguye inyanya ko ziranguye 30,000 uri buze gukora mu 20 iyo sukari nayo rero yarazamutse yavuye ku 40,000 igeze kuri 50 none nimba ari 50 ibiro 50 n'ubundi tukaza gucuruza wenda tuvuge 10 tukayacuruza ikiro igihumbi n'ijana ubwo inyungu iraza kuva hehe supani 1,200 ariko umukiriya yaza twamugira ko ari 1,200 uti ni 1,000 twamugira uti amafuta yarazamutse agahita agenda nyine tugurisha kubera ibiciro uhereye ku sombe ugahera ku kibiriti urushinge se ibintu nk'ibyo ngibyo by'uruconcho n'ibindi n'ibiri hejuru y'ibyo ngibyo abaturage binubiye ko uko ibiciro bizamutse ariko biguma aho gusubira hasi bigakomeza gutumbagira iki kibazo kandi amakuru ava hirya no hino avuga ko kiri mu gihugu hose Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ntiragira ikibivugaho ariko impuguke mu bukungu Teddy Kabiruka avuga ko impamvu zituma habaho izamuka ry'ibiciro inyamukuru ari eshatu ya mbere hari izamuka ry'ibiciro ku masoko aho tuivana urugero nimba biva ibihugu mu bihugu bitandukanye nimba iyo ibiciro byazamutse muri ibyo bihugu urumva ko n'ujya kurangura yasanga byazamutse akaba indi mpamvu ya kabiri ijyanye n'isoko ry'ivunjisha ry'amafaranga y'amahanga kuko uko amafaranga cyane cyane nk'idolari uko idolari ryiyongera agaciro cyangwa iyo rinyarwanda rita agaciro ni nako utumiza ibintu hanze abitumiza bimuhenze bigatuma rero n'ibiciro bizamuka akaba n'impamvu ya gatatu ijyanye n'ibi biho turimo muri covid cyane cyane ku bicuruzwa bituruka hanze ko igihe byafataga ubu bisigaye bitinda ku buryo igicuruzwa gitinze gituma amafaranga ukitumije atanga nayo yiyongera hagati aho mu gihe leta ibigishakisha uburyo iki kibazo cyakemuka impuguke igira abantu inama yo guhindura imibereho icya mbere ugura iby'ingenzi ibitari ingenzi ukabireka ibyo kwinezeza ibintu udakeneye mu buzima bwa buri munsi utakeneye cyane yenda umuntu ashobora kuvuga ko atabikeneye ariko ntabikeneye cyane ariko icya kabiri ni ukongera uburyo wabona amafaranga nimba wabo amafaranga wavanaga mu bintu wakoraga yenda nk'amasaha 3 ukagerageza ugakora amasaha menshi ku buryo wa ikinjira nacyo cyakwiyongera kugira ngo uhangane n'ibiciro ku masoko naho ubundi ukomeje gukora uko wakoraga ugakomeza ukarya uko waryaga ntibyashoboka kuko ubushobozi bwo kugura buba bwaragabanutse ibiciro by'ibiribwa bizamutse mu gihe nicyo kubitekesha nka gaze n'amakara nacyo kihagazeho Théogène Twibanire i Rusizi